yasashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV. Twinjiye mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Tugiye kumva ijambo ryiza cyane Uwiteka duhaye. Ni ijambo umuntu wese agiye kubonamwo inyungu, kuko ni ijambo ryerekana ko hari ahantu umuntu wese ubuzima bujya bumugeza cyangwa se imibereho ye imugeza aho hantu, kandi yabyitwaramo neza bikagenda neza, hanyuma yaba yahuzaguritse bikaba ni ikibazo. Ariko kuko ni ijambo ry'Imana, tugiye kureba uburyo Imana idufasha mu mibereho yacu ya buri munsi, kandi Imana idufasha no mu bikomeye tukabitambukamo. Ntabwo ubuzima ntabwo ari si kaburimbo umuntu agendamo gutya gusa, hari umuntu agenda bigoye, hari ahazamuka, hari ahagendeka nabi, ariko tugiye kubona ijambo ry'inkomezi. Ijambo ry'inkomezi, uburyo Imana idukomeza, uburyo Imana iduha icyizere, uburyo Imana itwereka yuko iri kumwe natwe. Bene Data, ndabizi ko muri iyi si muri iki gihe abantu benshi bari guca mu bintu bikomeye cyane, kuko iyi COVID-19 yazanye ibibazo bikomeye kuri iyi si, ubwayo iri kwica abantu, abandi bararwaye, abandi bafite ubwoba, abandi bageze mu bukene batagomba kuba barimo uyu munsi, ko ekonomi yaraguye, akazi karabuze henshi, ibibazo birahari byinshi. Ariko dufite Imana. Amen. Dufite Imana. Imana y'Abisirayeli niyo Mana yacu. Imana yatabaye Abisirayeli bakava mu Egiputa niyo Mana turi gutangaza uyu mwanya. Imana yambukije Abisirayeli mu nyanja itukura bakacamo nko ku butaka. Iyo Mana niyo turi gutangaza nonaha. Imana yababwiye irindi jambo tugiye kureba nonaha, niyo Mana yacu, niyo Mana turi kuvuga, niyo Mana dutangaza mu izina rya Yesu. Iyo Mana niyo Mana dukwiye kwikomezaho, niyo Mana dukwiye kwizera igihe cyose, niyo Mana idufatiye runini, niyo Mana ifite ubuzima bwacu mu kiganza, niyo Imana tudatiye tugomba gutegekera igihe icyo ari cyo cyose, kuko dufite iyo Mana. Iyo Mana igidutambutsa mu nyanja, iyo Mana igidukiza abanzi, iyo Mana igidukiza ibyorezo, iyo Mana igiturinda. Tugutangaza Imana irinda, tugutangaza Imana ikiza, tugutangaza Imana ikora, tugutangaza Imana ikomeye, tugutangaza Imana yo mu ijuru, Imana yawe ari nayo Mana yacu uko turi aha ngaha. Reka ngusabe usenge Imana. Mana ishobora byose, Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, Imana iri hejuru ya byose, Imana izi byose, Imana itabara, Imana twiringira, uyu mwanya turagushimye. Turagushima kuturinda Mana no kurinda bene Data mu mpande enye z'isi. Turagushima ko wabaye mu ruhande rwacu, tukaba tugihumeye ku mwuka w'abazima. Mwami, icyubahiro tugihaye wowe. Mu by'ukuri turi mu bihe bigoye, ariko turagufite nk'Imana itabara, kandi twiringira Mwami ibyo watubwiye ko ari ukuri. Wavuze ko tuzatugutabaza ukadutabara, ukatwereka ibikomeye tutamenya. Mana, turagutabaje mu gihe nk'iki kugira ngo utabare ubwoko bwawe, kandi ni ukuri kuko watabaye Abayisiraheli bava mu Egiputa, utabara ubwoko bwawe mu gihe cya none. Urakoze rero Mana, tugeze mu mwanya wo kumva ijambo ryawe Mwami, imitima yacu iturize imbere yawe, twumve icyo tubwira Mwami, kandi dusubizwemo imbaraga. Urakoze rero, ngaho herekeje ijambo ryawe imirimo n'ibitangaza, wiheje icyubahiro ko bukeye kuko bwije, izina ryawe rikomeze gushyirwa hejuru, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze cyane. Twongeye kubasuhuza mwese abakurikiye ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV. Mwese Imana ibahe imigisha. Amen. Mwese Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu. Turabakunda cyane. Amen. Kubagusaba ugasoma aho twateguye, aho Imana yaduhaye. Kuva ibice 14 turasoma umurongo umwe gusa wa 15. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Uwiteka abaza Mose ati, ni iki gitumye untakira? Bwira Abayisraheli bakomeze bagende. Amen. Amen.
ni ijambo rigufi ariko rifite ubutunzi bwinshi cyane kandi bukomeye tugiye kubona muri aka kanya. Aya ni amagambo Uwiteka Imana yabwiye Mose. Mose amaze gutakira Uwiteka, Uwiteka amaze kumva icyifuzo cyangwa se gutaka kwa Mose yatumwe n'Abisirayeli, kandi ariko nawe nuko nawe yari mu kibazo. Ni ijambo rikomeye cyane kuko ni ijambo ryavugwa n'Imana gusa yonyine. Kuko ntabwo umuntu avuga ati byankomeranye ndi mu kibazo inkeneye ubutabazi mfasha, noneho ngo ubwire uwo muntu ngo wowe reka bikomeze nkuko byari bimeze, wigira ubwoba bikomeze nkuko byari bimeze nta kintu. Umuntu yavuga ati ni gute naba ntakiye umuntu aho kugira ngo ampe igisubizo kandi yanagifite, akaba ambwiye ngo nta tugira ikibazo wowe ukomeza ukomeza ubuzima burakomeje, ukomeza ubuzima warimo burakomeje, nta ukomeze nkuko byari bimeze. Aha ngaha byari byakomeje, byari byakomeye. Uwiteka koko nk'uko tunabivuga mu kanya usenga, yavanye ubwoko bwe mu Egiputa, abuvanye mu maboko ya Farawo wari ubamereye nabi, abica bakoresha uburetwa. Noneho mu gihe wari bwiye ko batabawe bacitse Farawo, havuga ikindi kibazo basanga bakurikiwe. Bene data harimo igihe ukomeye cyane, hari igihe Imana igutabara mu kibazo ukagira ngo byose byarangiye. Bavuye mu Egiputa bacitse Farawo, rwose basohotsemo muri icyo gihugu cya Egiputa, bagisohotsemo bagiye ndetse bajyanye n'ubutunzi bahawe, ntibabwibye, bahawe n'Abanyegiputa, bari bahagurutse mu by'ukuri neza, bahagurukanye ubutunzi, amazahabu, ibiki byose, ibintu bihenze. Bavuga ati tuvuye mu Egiputa, Imana idukije umwanzi, ariko kandi ntabwo tuhavuye imbokoboko, tuhavanye something, tuhavanye ikintu, tuhavanye ubutunzi. Abafite zahabu, abaryamanye diyama, imyenda, ibiki byose, kuko Imana yarabwiye ati mugende mu basabe kandi ntimubasabe byinshi, ntimubasabe bike. Mbese harimo nk'umutongera Imana yababwiye ati, nk'umutongera Imana yabahaye, kandi uwo basabaga Imana yabaga ati uwo umuze gusaba umusabe byinshi. Mbese mwene magambo umuntu yasabaga icy'agaciro, yasabaga uko atekereza, ahubwo ugiye kuzakaza yayoyoye ibintu byose yabizanye, kuko Imana yabaga ishoreye iyo process y'igikorwa. Nuko baba bagiye kubona babibwira ko bacitse umwanzi. Bene data, iyo ujya ubona usa nk'ucitse ikibazo, ukabona ubaye nk'ucitse ikigeragezo, ariko wajya kubona ukabona ko hari ikindi dore kivutse na none. Mu by'ukuri ni ukuvuga ngo tujye dutabarwa, Imana ishobora gutabara rwose bikaba burundu, ikaba gutabaye, ariko ntigiye gutabara ikagenda ikurekera n'ibindi nabyo, ukomeza kurwana nabyo. Ubwo rero bagiye kubona babona bakurikiwe n'abandi, bakurikiwe n'abasirikare batoranijwe, abasirikare bakomeye ba Farawo nibo bari baje n'ibirwanisho bikomeye biteguye baje. Noneho kandi ubwo imbere nyine hari inyanja, ku mpande hari imisozi, urumva kandi ubwo bananiwe, kandi ababakurikiye baje n'amafarashi y'intambara bihuta rwose. Nuko ubwo rero batakira Mose bati turapfuye, ibi ni ibiki? Noneho Mose barabasubiza ati, asubiza abantu ati mwitinya, mwihagarare gusa murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi, kuko Abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Uwiteka ari bubarwanire mwe mwicecekere. Aha rero bamaze kuvuga aya magambo, Uwiteka nyine
yumva gutaka kwa Mose nubwo Uwiteka yabwiye Mose ati ni iki gitumye untakira bwira Abisirayeli bakomeze bagende mana yanjye bagende se imbere hari inyanja si umugezi wasimbuka nta mato bateguye aza kubambutsa bagende inyembere hari inyanja inyanja ntabwo ari umugezi ntabwo ni fleuve ntabwo si rivière si na fleuve ni inyanja nyine ntabwo ari ikiyaga ntabwo ari ikiyaga ni inyanja mukomeze mugende aha noneho tugiye kuvuga uyu mwanya bakomeze bagende se hari amafarashi bahawe byihuse ku buryo bahita bayapanda bakavuduka bagasiga abanyegiputa bakomeze bagende se nubwo bagomba gukomeza kugenda nyine nk'uko n'ubundi bagendaga niko Uwiteka yashaka ko bigenda babwire nk'uko mwagendaga nk'uko byari bimeze muza mukomeze nyine gutyo niba bakomeze kiza kwate ese babwire bakomeze bagende bagiye hese kandi ko twatuzwe inyuma ko twakurikiwe bakomeze bagende gute ariko Uwiteka yahita abwira nyine Mose ati umanike inkoni yawe urambure ukuboko hejuru y'inyanja uyigabanye Abisirayeli bace mu nyanja hagati nko ku butaka nanjye ndanangira imitima y'abanyegiputa bajyemo babakurikire mbone kwihesha icyubahiro kuri Farawo no ku ngabo ze zose ku magare ye no kubahetswe n'abafarashi be abanyegiputa bazamenya yuko ndi Uwiteka nimara kwihesha icyubahiro kuri Farawo no ku magare ye no kubahetswe n'amafarashi ye umva rero iyo Uwiteka akubwira ngo komeza ugende twebwe abantu nyine ntabwo dufite ubushobozi bwinshi Uwiteka yabwiye Mose ngo akomeze agende bakomeze bagende ariko urumva icyo nakoze aravuze tugire gute urambura inkoni nubwo ngo Imana ivuze ngo komeze ugende haba hari inkoni igiye kurambura hejuru y'inyanja Imana ivuze ngo komeze ugende ntabwo bikoroshye ahubwo ni ukuvuga ngo nzi icyo nkora njyewe mwebwe si ikintu mwakora nk'ikirenze uretse gukomeza mukagenda nyine nta kindi mushoboye nyine mwe mukomeze mugende ibindi si ibyanyu mukomeze mugende kandi harimo gusaba Abisirayeli kwizera Imana nubwo ngo ntidusobanukiwe neza icyo Imana ivuze ngo nukomeze tugende nk'igihe ahubwo yavuze ati mureke nice abanyegiputa bapfe mureba none aka kanya harimo ikintu Imana yaremye mu Bisirayeli cyo kwizera Imana nubwo ngo dukomeze tugende kuko ibindi Imana nizi ukuri bubigenze dukomeze tugende kuko bivuzwe nande n'Imana dukomeze tugende dutegereze ikiri bukurwe kumvira dukomeze tugende twizere Imana idusabye ngo dukomeze tugende kandi twumvire icyo Imana yize gute ivuze hanyuma tumere nk'abantu tumere nk'umwana muto uri gucungira ku mubyeyi kuko umwana muto nta kintu abashoboye byose abikesha umubyeyi dukomeze tugende kuko n'ubundi nta kindi nta yindi choice n'ubundi nta kindi twakora nta yindi twakora ahubwo niba tugize amahirwe Uwiteka tubwiye icyo dukora twari kwicara neza ubwo ntabwo turi bwicare ahubwo tugiye gukomeza tugende kuko niba nta kindi Imana itubwiye kandi nta n'ikindi twabasha gukora nk'inyeretse gukora icyo Imana ivuze dukomeze tugende tuze kureba aho ibintu bigana nk'uko Imana yabwiye Aburahamu ngo siga igihugu cyawe usige bene wanyu usige umuryango hanyuma ugende
Mu gihugu kihe nzakwereka ntacyo avuze nta GPS amuhaye niba nugera hepfo kati bumoso hanyuma uzamuke hanyuma GPS nyine abayizi barayizi ariko batayizi ni apareye ifasha umuntu kumenya aho agiye umubwira ati ugiye aho destination aho uza ku aho ugiye nahangaha aho kugira ngo hagere niba wihuta uraca hangaha ariko amaherezo ugire hehe aho ngaho ugiye ariko niba utihuta nanone nabwo ndakuyobora ugende uca hirya ibumoso iburyo ariko amaherezo ugire hahandi ugiye Aburahamu nta GPS yahawe Imana yavuze ngo haguruka usige nyine aho hose mvuze hanyuma ugende aba nawe Imana yavuga ngo bose kuki untakira babwire ngo mukomeze mugende ahantu harimo iki kandi kuko niko babigenje harimo kwizera Imana ko ivuze ngo bakomeze bagende harimo kumvira Imana ko bagomba gukomeza bakagenda kuko abitotombaga nibira ko byahagaze abatukaga Mose byarahagaze aho hejuru y'iryo jambo icyo bakoze ngo kujya gute no gukomeza bakagenda ibindi babihariye Imana bene data hari igihe mu buzima Imana igitubwira ngo dukomeze tugende dukeneye gutabarwa byihuse ariko Imana iti mukomeze mugende aya magambo rero maze kubabwira nyine ukuntu Imana yabwiye Mareka ngo yabwiye Mose ngo arambure inkoni hanyuma hakurikiyeho ikindi kintu ngo marayika w'Imana wajyaga imbere marayika w'Imana wajyaga imbere y'ingabo z'Abisirayeli arahava yego yajyaga imbere none ageze gute avuye imbere ajya inyuma yes ajya inyuma yabo bimwe nabwiraga nyine Imana ikubwiye gukomeza ugende hari gahunda y'Imana ubwayo wewe ntibabikureba wewe icyo usaba ni ukomeza ukagera gute ukagenda Marayika bari imbere arahimutse agiye inyuma ngo ajya inyuma yabo ngo yahenge igicu iva imbere yabo noneho ihagarara inyuma yabo ijya hagati yabo y'ingabo z'abanyegiputa n'iz'abisirayeli bariye babera igicu n'umwijima ngo ni bande abanyegiputa ngo abandi babera umucyo ubamurikira nijoro abo ni bande abisirayeli ngo ntibegerana iryo joro ryose amen amen w'Imana ivuze ngo mukomeze mugende haba hari inkoni igiye kurambirwa ku nyanja haba hari Marayika ugiye guhindura uburyo bw'imirwano ibyo kujya imbere amurikira Abisirayeli Uwiteka sibyo yakomeje ahubwo yaje nyuma yabo kugira ngo noneho ahubwo abarinde abanzi babo Uwiteka ajya ajya hagati y'abanzi bacu natwe yes Uwiteka afite kurwana gutangaje iki gicu kibayoboye imbere cyari gicu kibafasha cyabafashaga kugira ngo kibakingira izuba ku manywa ariko nijoro kigacana kikabamurikira ariko noneho kigiye kuba igicu noneho kimirwana Imana ihinduye strategi ibyo kumurika no kugira gute kuko byarakomeje ariko noneho hazamo gahunda yo kubangamira umwanzi Imana bene data Imana igi ibangamira abanzi bawe Imana ibangamira abakurwanya Imana ibangamira ibikurwanya Imana ibangamira ibikwirukankaho Imana ibangamira ibikwirukankana Imana ibangamira ibiguhagurukiye
amafarashi agukurikiye afite speed iteye ubwoba imana igiyenda igi hagati yayo nawe yica umuvuduko w'amafarashi amafarashi aguhiga yo kugufata bene data ndi guhanura mu izina rya Yesu amina ntuzagirwaho n'amafarashi akurwanya ntuzagirwaho n'ingabo za farawo uwiteka daze yitambike hagati y'abanyegiputa nawe uwiteka naze yitambike hagati y'abadayimoni nawe uwiteka n'abamarayika yitambike hagati y'imyuka mibi nawe uwiteka yitambike uwiteka aze noneho umurwanyi aha byahinduye isura uwiteka yarwanye yarwanye kuko kuyobora birakomeje ko noneho hajemo n'imirwano imirwano uwiteka ntarwana kwitagura inkota n'ibice byose uwiteka ashobora gukoresha ububasha akabangamira umwanzi umwanzi ntakugereho ntakwegere amina hari byinshi byagomba kuba byarakwegere bikaguhitana ariko uwiteka yaritambitse yego mwene data kuba uri kumva ijambo ry'imana nonaha uwiteka yaritambitse hari benshi bagumye kuba mwarapfuye ubu tuvugana uyu mwanya hari benshi bagumye kuba murwaye ubundi murwaye uwiteka yitambika uwiteka yitambitse hagati y'urupfu nawe uyu munsi uri muzima akitambika hagati ya covid n'abantu uwiteka yitambitse hagati ya covid nawe niyo mpamvu uyu munsi wipimishije ugasanga ntacyo urwaye uwiteka yagiye yitambika uwiteka yitambitse mwene data abatwumva benshi tuzi uko uwiteka ari ukuntu yitambitse hagati y'ibyagomba kuguhitana mu myaka yashize ubu ngubu ukaba uri muzima ufite ubuhamya zamuye ikiganza niba ufite ubuhamya uwiteka agiye yitambika uwiteka ngo ahindura icyicaro uwiteka ahindura pozisiyo ava imbere aza inyuma y'abisirayeli kugira ngo yitambike abangamire abanyegiputa ababuze kwihuta noneho abisirayeli ati noneho mwebwe avanse mukomeze mugende hari imbaraga za frenaga zahagarikaga umuvuduko w'abanyegiputa ariko hakaba hari imbaraga ziri gusunika abisirayeli ngo bakomeze bagende urumva ko ryajambo uwiteka avuze ngo mukomeze mugende imana yashyize mu bikorwa nyine bakomeje baragiye kuko ntakibabangamiye bakomeje urugendo kuko ntakibabangamiye uwiteka ari kubacira inzira ari kubabwira mukomeze mugende abanyegiputa bo babangamiwe byabakomeranye abafashe ntagenda ibintu umwijima wabakubise ntibazi aho bajya byabayobeye abanyegiputa byabayobeye uwiteka ati mukomeze mugende mwene data uwiteka nakubwira ngo komeza ugende ntukajye ujijinganya haba hari ukuntu azabigenza mukomeze mugende nyine kuko inkoni irahari hejuru y'inyanja ndetse inyanja yamaze gucikamo kangahe kabiri mukomeze mugende ababakurikiye b'abanyegiputa uwiteka yagiye kubafurena kubabuza kwihuta mukomeze mugende mu by'ukuri ubu niho ndi kubona ko ari igisubizo cyonyine bari bafite cyo kugenda nyine kuko kugenda kwabo harimo gusiga abanyegiputa kuko bakomeje bagenda abanyegiputa batabasha kugenda babangamiwe na marayika w'uwiteka mukomeze mugende rero ku isirayeli yabaye nziza cyane kuko bakomeje urugendo bakomeza bagenda nyine iyo urumva ijambo imana yababwiye ryari ijambo rihatse rifite ibanga ry'insinzi yabo ndavuga abisirayeli ubu ngubu kuko bakomeje kugenda nyine kuko bari bafite uburenganzira bwo kugenda imbere yabo inzira isobanutse mwene data imana ijya usobanura imbere yawe ibintu bisobanuke ukomeze ugende komeza ugende uwiteka ajya asobanura imbere yawe mu buzima bwawe uwiteka ajya asobanura ibintu ukomeze ugende nyine kuko imbere ntabwo ubangamiwe komeza ugende nyine kuko uri kugenda ujya kure y'umwanzi komeza ugende nyine kuko komeza kugenda nyine niko kujya kure y'umwanzi uwiteka ati mukomeze babwire bakomeze bagende kuko komeza kugenda kw'abisirayeli kwabaye igisubizo kuko bagendaga bashaka kujya kure y'abanzi babo kuko abazi bari banabangamiwe batabasha kwihuta mukomeze mugende rero uwiteka ajya atubwira ngo dukomeze tugende mujye mwumvira uwiteka navuga ngo mukomeze mugende haba hari impamvu haba hari ubutsinzi uwiteka yazanye haba hari urugamba uwiteka yagiye kurwana haba hari ukubangamira ibigukurikiye komeza ugende nyine kuko gukomeza kugenda nyine ibindi byabangamiwe nyine uri kujya kure y'ikibazo
uri kujya kure y'umwanzi uri gucika satani uri gucika umwanzi uri gucika abadayimoni uri gucika imyuka mibi komeza gino ugende komeza ugende oh mbega ijambo ryiza no mu by'umwuka dukomeze tugende tube mu bwiza tujya mu bundi dukomeze tugende nyine aho ejo si ugomba kuri uyu munsi komeza ugende nyine va mu bwiza ujya mu bundi uyu munsi aho uyu munsi si ugomba kuzaba uri ejo kuri akomeje dukomeze tugende turi kugenda kandi dusatira Kanani yacu dukomeze tugende kuko tutagende ntabwo uzagirikana ikanani kugera no kugenda nyine ntabwo wagi Kanani wicaye mu butayu ntabwo wagi Kanani waheze mu nyanja ugomba gukomeza ukagira gute ukagenda yego yego uko muri kuvuga nyine ngo bwira ba Imana yabwiye Mose ngo niki gitumye ntakira bwira abayisiraheli bakomeze bagende njye iryo jambo ngo bwira abayisiraheli bakomeze bagende urabona nyine mu buryo bw'umwuka si guca mu bintu bikomeye abantu bari kwibaza se dukora ikintu cyo byose ubwo rangewe uko mwavugaga ngo bwira abayisiraheli ngo mukomeze mugende iryo jambo ryo kugenda muri njye numva umwuka mbwira ngo gusenga babwire ngo mukomeze musenge mukomeze musenge iryo jambo kugenda njyewe numva umwuka mbwira ngo gusenga kuko abantu bari kwaza dukora iki bintu birakomeye urugamba rurakomeye nanjye nk'umwuka ari kumwe ngo babwire ngo mukomeze musenge kuko urugamba ntabwo ari urwanyu kuko wakora iki iyo ibintu bimeze gutyo ikintu wakoresha ni iki ntabwo njye numva ari ugukomeza kugenda komeza usenge uko bavuga ngo mukomeze mugende ngo ntabwo ngo mukomeze mugende njyewe umwuka mbwira ngo mukomeze musenge bene data dukomeze dusenge Imana dukomeze tuyihakweho dukomeze tuyiyungeho dukomeze tuyikomezeho ahari ngombwa twihane tuyigarukire dukomeze dusenge urugamba rw'Imana hari aho bigera ukabona nta kindi wakora mu by'ukuri nta kindi kintu bagomba gukora ntacyo nta pe nta kintu bagomba gukora Imana yabaga mukomeze mugende bene data aho ibintu bigeze nta kindi twakora dukomeze dusenge Imana ishimwe cyane dukomeze dusenge dukomeze twegere Imana dukomeze twiyunge ku Mana dukomeze tukambira Imana dukomeze duhima tugire Imana icyizere dukomeze twiringira Imana twiringize ubutabazi bwayo niyo yonyine yo kurwana urugamba niyo yonyine yo kunesha dukomeze dusenge yego ikindi kandi navuga nta kintu cyiza nko kugira ngo Imana ivuge yes kuko hari igihe Imana yamaze imyaka 400 itavuga kubisirayeli nyine mu cyo gihe kubera ko bayirakaje ariko nta kintu cyiza nko kumva ijwi ry'Imana yego Uwiteka ati mukomeze mugende babwira bakomeze bagende mbere yuko Uwiteka avuga iryo jambo ntabwo bari bazi icyo gukora ariko Uwiteka avuze ijambo yaba ngo mukomeze mugende ryaba n'irindi ubumenya icyerekezo yego kuko Imana yaguhishuriye uko icyo ukora uvuze ikintu cyiza cyane uti muri ibi bihe nduba mpishuriye ngo dukomeze dusenge mu by'ukuri hari yenda uyu munsi bwira abantu bakomeze basenge yenda uyu munsi bamwe mu batwumva mwumvaga badafite ikintu cyo gukora mu bihe nk'ibi reka tube yenda covid 19 kuko niyo gusakuza cyane hirya no hino ukaba bavuga bati ese mu by'ukuri abantu bari kwandura inkingo ntiziraboneka cyane abandi barapfu bari gupfa ariko iri jambo rishobora kuba rije ari ubuhanuzi yego nk'uko bivuze ribwira isi kuko turimo kubwira isi yose abo turi kubwira ntabwo tubazi mwene data ntabwo tukuzi ariko turagukunda yego turi gutangariza isi icyo Imana ivuze ni ukuvuga ngo iri jambo rishobora kuba rije ari ubuhanuzi rivugira abantu bari mu kibazo cya covid ariko hafi ni bose abantu bose ko icyakorwa ubu ngubu ari ugukomeza bagasenga bagatabaza Imana bakita Imana ikibazo Mose ati reka mbwire ijuru mbabwire batabare kuko byakomeye namwe mukomeze musenge nk'uko bivuze ko kugenda saa kugenda bakoreshaga amaguru bagenda koko ahubwo turi mu buryo bw'umwuka yes turi mu buryo bw'umwuka cyane ko ahenshi bari no muri guma mu rugo ntabwo bemerewe kugenda ariko natwe twemerewe gusenga yego urumva
twemerewe gusenga dukomeze tujye gutera dusenge dukomeze dusenge niwo muti w'ikibazo ubwo rero ijambo ryo munsi ni ijambo ndigusaba mwene data uwiteka kubera gukomeza ugende komeza ugende uwiteka azi ibyo ari bukore kuko niwe ufite ibanga yego no gukomeza tugasenga tukomeza tukiringira imana kuko ntihinduka imana yabwiye abayisiraheli ngo imana yabwiye Mose ngo bwira abayisiraheli bakomeze bagende ni nayo mana itubwiye ngo dukomeze dusenge iyo icyo gukorera kiza amen amen imana ibaho umugisha bene data turabakunda reka dusenge mana turagushimye kubwo ijambo ryiza utubwiye iri ni ijambo rikomeye kandi ni ijambo ridushubije mwimbaraga kubera ko abayisiraheli kunyanja itukura cyari ikibazo gikomeye ariko babwiye Mose ngo nabwiye ngo bakomeze bagende turagushima ko duhishuye natwe ko tugomba gukomeza tugasenga kubera ko urugamba ni urwawe mana urugamba ni urwawe kandi turakwizeye kandi turakwiringiye ni wowe ufite aho twerekeza ni wowe ufite mana gutabara muri wowe mana icyacu no kubeta tugakwiringira kandi tugakomeza gusenga udushoboze dushoboze gusenga by'ukuri dushoboze kwihana dushoboze kukwizera by'ukuri dushoboze kukwiringira no gukomeza ijambo ryawe mwami no kuguma mu byiringirwa mana uko tuzi ku rugamba rwawe urakoze rero kugiye kurwana kandi ukihesha icyubahiro nk'uko wakihesheje kuri farao n'ingabo ze mana ukihesha icyubahiro kuri corona mu izina ryawe yesu n'abadayimoni bose bayishoreye ukihesha icyubahiro ugatsinda mana urakoze urakoze kutubwiye ngo dukomeze dusenge kandi dukomeze tukwikomezeho ubundi ugiye kutwereka ibikomeye tutarabona ijambo ryawe niko rivuga ntabaza ndagutabara nkwereka ibikomeye utamenya mana uduhe kugutabaza uduhe gusenga mana by'ukuri kuko tuzi ko igihe gikwiriye isaha igeze uzatwereka ibikomeye urakoze rero kugiye kubikora kandi ukabisohoresha umwete wawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Imana ibahe imigisha mwese mu izina rya Yesu amen amina amina